Umuryango mugari mudusanze i Nyaruguru, ubwo ni twa turere 30, akarere ka Nyaruguru nako ni akarere kazwi, iyo ni isoko y'igisekuru. Mudusanze mu murenge wa Nyabimata. Ahangaha uhageze aba yumva yahamata, ntabwo yumva yahava, kubera ko ari umusozi mwiza wera imbuto zose. Bagutuye umubyeyi, bamugutura ari ku ruhembe kugira ngo aze kuba umutware w'iki gitaramo, akigenge kigende neza. Niba harimo umuhanga ngo umuhangare, ndagutsinze. Niba harimo umunanira ngo umunanire, nawe ndamuzi, akanwa ke ni umuhanga, araguhangamura ukabyara. Uraho, uraho neza, Manuel. Aha nuko numva noneho harimo impinduka ra. Yewe we, mbega ndamwumvanye imigambi myiza, afite imigambi, afite igituza cyiza gitumba imihigo, arareba neza, araterekera amaso nkabona ni sawa, yani ni smart, yambaye imyenda ya small size, arisoreye kubera ko ari kwa sebukwe. Manuel nataba uyu nguyu, nanjye ndavuga igitaramo kitarangiye. Nagira ngo munyemerere. Ikindi, nakomeje kubitegereza, ndeba mu misaya yabo, mbona ntabwo banyuye mu bikatsi. Ni abasore b'abasirimu, ni abasore b'abasitari, ni abasore beza cyane, ni abasore bari seri, bari smart. Mujye muha amashyi. Nkomeza kubitegereza rero, ibijyanye n'amatama mbona baratoshye, ntabwo bazuzwe n'agatama, intugu ziragororotse, ntabwo zihetamye. Abasore banyoye amata, mwongere muha amashyi. Ngeze ku by'amaguru n'ipfundiko, bose bafite amaguru anyomotse, ntawe ufite impfundiko z'ubuhira. Kuri kimadonda agakinga butarana akaba kangiza umugabo. Abasore baranyomotse, amashyi menshi cyane ku basore bacu. Nagira ngo munyemerere, basore beza, abasore intore zikaba ingabo. Aba basore bahagaze ku nkiko z'igihugu, ntabwo twahora ku nkeke. Ikindi, Manuel namwitegereje, mbona ibirenge bye bigiye umujyi umwe, ntabwo byigeze birenga ngo birengere muri lodge, handi bagira bakamadikaho urugi muri gira tugire urugira yaramurengeye. Amashyi menshi cyane. DJ, nyemerera. Bazafata ifarashi y'umwami ayigendeho, bazafata inyambaro y'umwami bayimwambike, bamutambagize umurwa bamuririmbira. Data mubyeyi mwiza, dore nguyu, nguyu inshongore baririmba, nguyu urutanga rw'amaboko, nguyu witatira agatera, nguyu udahusha mu gihumbi, nguyu umusore utari igishagashaga ntabe igishwashumyi, nguyu umusore utari inzogoma, nguyu umusore wamenye ibi na biriya, nguyu umusore uhagarara ku nkiko akaturinda umutekano kandi bikagenda neza. Uko ngenda nkaririmba, utera intambwe umusanga, nawe atera intambwe, muze guhuriramo ahangaha, ubundi umusumire, umusatire, umwegere, mufungane bukwasi, mwirinde amazamu hagati yanyu, umuhe imisa y'imisa. Umwanzi uwagira ishyari ajya kwa Makuza. No, kano nagira ngo unyemerere ko nabivuze ko mubigenza rero. Aha twagiye, mushiki wanjye uteguye, ngaho bikore nawe, twagiye, bikore, rambura ibiganza gutya, gira utya. Aha, oh, ati uraho neza mugore mwiza, matakatisha n'abashimanda bavuze imbandagihura ubahuza. Iya, hari igihe uzateka ugahisha, wamara guhisha ugahamagarwa ngo ntazarye. Oya, hari igihe impyisi umugabo arafungura. Imwe mu bagabo bagikeneye amafunguro yabonetse, ati ngwino ngupfunyikire igifu gifobagana. Kubitike hasi imbere y'Imana n'abantu, umwambika impeta nk'uko njyana inyota, ubona andi majwi azatuza, iryanjye niryo rizasigara, niryo uzavuga ijambo nyamukuru ry'uwamwihereye. Ni wowe rukundo mfite, ntuzigera umubabaza, urukundo we.